Red Blue JD. mu kumushakisha mu buryo bw'ibihe n'ahantu recherche spatio-temporelle, ikirari cy'aya mateka gishakirwa mu bitwa by'imisozi miremire ya Afurika yo hagati ishyira uburasirazuba izengurutswe n'ibiyaga bitanu binini bya Afurika. Ikiyaga cya Rwicanzige, Mvutanzige kizwi nka Lac Albert kigeze no kwitwa Mobutu aho ni mu majyaruguru, ibiyaga bya Edouard Lutanzige na Kivu iburengerazuba, Victoria mu burasirazuba na Tanganyika mu majyepfo. Aka gace kari kiganjemo ubwami butandukanye bw'aborozi n'abahinzi mbere y'uko abakoloni baza bakabihindura akaduruvayo. Aka gace maze kuvuga niko kabarizwamo ibihugu n'abaturage baranzwe igihe kinini n'iyobokamana cyangwa se imyemerere ishingiye kuri Ryangombe. Ibi bihugu nubwo muri icyo gihe mu rwego rw'ingano, imiyoborere n'imipaka bitari biteye nk'uko bimeze ubu, n'u Rwanda, Tanzania, Uganda na Kongo Kinshasa, igice cyayo gikikije inkengero za Kivu. Mu Bunyoro na Nkore muri Uganda hari ingoma ifite amateka akomeye, ubwami bwa Kitara n'abaturage bitwaga Abacwezi baje kuzima burundu mu bintu bitasobanutse, aho byavuzwe ko baba baramizwe n'isi, bivuze kurigita. Bivugwa nk'umugani ariko bigenekereza ku byabayeho, uretse ko harimo no gukabya. Ryangombe yamenyekanye cyane kubw'idini rimwitirirwa rishingiye ku kubandwa. Iyi myemerere ikaba itari y'Abanyarwanda gusa nk'uko abatasomye ibitabo byinshi cyangwa ngo bumve ikiganiro nk'iki bashobora kubyibeshya. Idini ya Ryangombe mu nyemerere mbyita idini yabarizwaga mu gice kinini cyane cya Afurika yo hagati ishyira uburasirazuba, harimo Bunyoro na Toro muri Uganda, hakabamo u Rwanda uko rwakabaye ariko cyane cyane igice gishyira Uburera, hakabamo Burundi, Ubuha muri Tanzania, Ubunyamwezi n'igice kinini cy'uburasirazuba bwa Kongo, cyane cyane Ubushi muri Kivu. Iyo dini ikaba yitwa kubandwa. Ryangombe yaba yaragaragaye mu Rwanda ku ngoma y'umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli ahasaga mu mwaka w'1510. Bakavuga ko Ruganzu Ndoli ari we wamuzanye mu Rwanda kugira ngo atangire yigisha ubupfumu bwe nk'uko yabikoraga mu gihugu cye. Ibi bituma hari abanyamateka bamwe bakeka ko Ryangombe yaba yaraturutse ahubwo ikaragwe mu Bahinda aho Ruganzu Ndoli yakuriye. Amateka amwe y'Abanyarwanda n'Abanyankore yerekana Ryangombe nk'umwami w'umucwezi. Abacwezi bakaba barahozeho mu bwami bwa kera bwa Kitara mu Buganda bwo hagati bushyira amajyepfo. Bikekwa ko yaba yarameneshejwe n'ibitero by'Abahinda, akaba rero yaba yarafashe inzira y'ubuhunzi aherekejwe n'abagaragu be n'ingabo, agenda arwana kugeza ageze no mu Rwanda. Aha rero ngo yagerageje kongera gushinga ubwami bwe, apfata bigezeho aguye mu muhigo yivuganywe n'imbogo kuko byakwirakwijwe n'ibitekerezo bya rubanda. Ibitekerezo kuri Ryangombe bimugaragaza nk'umuntu udasanzwe, hamwe nk'Imana, ahandi nk'umuhuza w'Imana n'abantu n'indi myemerere nk'iyo. Umwanditsi Paul Gosio mu nyandiko ye yise Le culte de Ryangombe Kiranga avuga ko mu Rwanda ibitekerezo bivuga Ryangombe kuri ubwo buryo bigera nko kuri 6 cyangwa 7, mu Bashi bikagera kuri 4 cyangwa 5 n'ahandi henshi. Aha rero niho usanga navugwa ku mazina anyuranye, aho mu Rwanda ari Ryangombe, i Burundi no mu Buha akaba Kiranga, no mu gace kabitwa Bahororo aho afatwa nk'umurinzi w'ikiyaga cya Tanganyika. Ikindi kirari cy'inkomoko ya Ryangombe tugisanga mu byanditswe n'umunyamateka Iris Berger, Religion and Resistance, East African Kingdoms in the Pre-Colonial Period. Iris Berger abikesheje uwo yabajijeho muri Nkore ngo yamubwiye amateka akurikira. Umwami w'umucwezi witwaga Wamara yarazi ingoma ye y'ingabe mu Rorwa ayiraga Babinga se wa Ryangombe kugira ngo ategeke ubwami bwa Kitara hagati ya Muroro na Ndorwa. Ibi bikagaruka kuri ya mateka avuga ko Ryangombe akomoka ku Bacwezi aribo baje kwitiranwa na za Mandwazi. Ibi Alexis Kagame nawe arabivuga aho yanditse ko Ryangombe na bagenzi be yise Bicwezi baje no kwiyahurira icyarimwe nyuma y'urupfu rwe nk'uko byaje kugenda kuri Ruganzu wa kabiri Ndoli n'ibisumizi bye bari baraturutse ahitwa Kitara, ubu habarizwa mu bwami bwa Toro muri Uganda. Mu kugutegurira iki kiganiro ku bene amateka bya Ryangombe, ibyinshi bivugwa mu migani n'ibitekerezo yabe n'ibirimo amakabya nkuru ahambaye narabyirinze, ngendera ku mateka ahurirwaho n'abanyamateka benshi, nubwo ko ibitekerezo katabura kuko ari amateka yo mu gihe kubika mu nyandiko, gufata amajwi no gufotora byari bitaraduka muri aka karere. Kubw'umwanditsi Iris Berger, Ryangombe yaje mu Rwanda ahunga ingabo za Nyirarume yari yaragomeye akamwicira amatungo. Kuba bivugwa ko Ryangombe yaba yarinjiye mu Rwanda yirukanywe n'ingabo za Nyirarume yari yaragomeye akamwicira amatungo, hari n'abakeka ko se atari Babinga ahubwo Ryangombe ubwe ari we Babinga kuko yirukanywe.
amazina ye akaba yasobanura Ryangombe babinga, bikaba byagenekerezwa Ryangombe bahiga cyangwa Ryangombe birukanye mu rurimi rukonje ari rwo rukonjo, nk'uko ndi bubigusobanurire. Ryangombe yavutse ari ikinege, abahungu bamukomokaho n'ibinego Ruhanga, Nyabirungu, Mashira na Kagoro. Muri bene suzwe cyane ni nta muco mucuni ari nawe bakundaga kubuguza. Ryangombe yaba yaragaragaye mu Rwanda ku ngoma y'umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli ahasaga mu mwaka w'1510. Bakavuga ko Ruganzu Ndoli ari we wamuzanye mu Rwanda kugira ngo atangire yigisha ubupfumu bwe nk'uko yabikoraga mu gihugu cye. Ibi bituma hari abanyamateka bamwe bakeka ko Ryangombe yaba yaraturutse ahubwo ikarabwe mu Bahinda aho Ruganzu Ndoli yakuriye. Ryangombe yari umuntu w'intwari cyane, akaba n'umuhigi w'umukogoto uzi kurasa cyane kandi akifashisha n'imbwa ze nazo zitari nke kandi z'imyigi. Amazina yazo nayo yarashimije cyane, zarimo Bakosha badahannye, Nyakayonga, babikana umuranzi Ruguma, babika mu Rwanuriro, Ikinyabutongo Gitoto kimara isimbo, nyina aramuzi nka za Mumpora, Bakosha cyane bakarushyirimura, Uruyongoyongo rwa Miramba, Muhurubu n'uko Uruhumbu, Bisimbo birabomborana, Mwanga mwabona bikwira shyamba. Ryangombe azwi nk'uwabaye inkomoko yo kubandwa no guterekera, kuko mbere yo gupfa kwe bitabagaho. Ryangombe ni imandwa imwe mu zizwi neza mu Rwanda rwo hambere. Izo mandwa nyuma ye nizo zifashishwaga mu gikorwa cyo kubandwa. Izo mandwa ni Ryangombe nyine, Binego, Mugasa, Kagoro, Ruhanga, Nkonjo, Mashira, Umuzana na Nyabirungu. Izindi zongerwaho ni Umurengetwe, Umunyoro, Ruhende n'Intare. Bivugwa ko kubandwa byakorwaga nijoro, rimwe na rimwe ababandwa bakaba bambaye ubusa babyina imbyino z'imandwa muri rwa rurimi rwabo rw'urukonjo. Uru rurimi ntirwumvaga na buri wese, ari nayo mpamvu umwana muto wiga kuvuga utaratora ijambo na rimwe bavugaga ko avuga urukonjo. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro, tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha. Ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa wohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni 078 41 41 941 cyangwa 0728 kuri Facebook urandika Radio Huguka 105.9 FM. Turebe imandwa no kubandwa. Urebye neza mu bihenamateka usanga kubandwa atari yo dini gakondo y'Abanyarwanda. Impamvu nuko Abanyarwanda hari uko bari bazi Imana mbere ya Ryangombe. Icyakabiri nuko Ryangombe ubwe batigeze bamufata nk'Imana, kuko nawe bamubwiraga bati gahora n'Imana Ryangombe. Icya gatatu nuko ari uwavuba ugereranyije n'igihe u Rwanda rwabereyeho. Ku byerekeye imyemerere y'Abanyarwanda, iyo urebye mu bitabo bitandukanye byanditswe n'abanditsi b'Abanyarwanda nka Musenyeri Aloys Bigirumwami, Musenyeri Alexis Kagame n'abandi banditse ku myemerere gakondo y'Abanyarwanda bo hambere, usanga nabo baremeraga ko hari ikinyabubasha kibarenze. Ari nayo mpamvu mu rurimi gakondo rw'Ikinyarwanda usanga harimo amazina yahawe icyo kinyabubasha nk'Imana, Rurema, Iyakare n'andi. Bamwe mu bakoze ubushakashatsi ku myemerere y'Abanyarwanda nka Ruhumuriza Benjamin bemeza kandi ko ubu bwoko bwemeraga ko umuntu agizwe n'ibice bibiri, umubiri ndetse n'igicucu, nk'uko hari abatandukanye umubiri na roho. Umwanditsi Ruhumuriza avuga ko bamwe bajyaga mu mashyamba y'inzitane bakabona ibiti by'inganzamarumbu byananiye ibihe, bakavuga ko ariho ababo bapfuye baba, na cyane ko bashoboraga kuhumva amajwi akomoka wenda ku muyaga. Aha ngo hashobora kuba ari naho hakomotse kuziririza ibintu runaka no kubigenera imihango yihariye. Urugero, bikaba bizira ku bwoko runaka gutema igiti runaka. Ibi byose Ryangombe n'imandwa ze bari bataraduka mu Rwanda. Twabonye ko Ryangombe yaba yaradutse mu Rwanda hasaga mu mwaka w'1510 ku bwa Ruganzu wa kabiri Ndoli, kandi imbere yaha u Rwanda rwari rwaragize abami, abiru n'abahanuzi. Ahubwo icyo gihe Ryangombe n'imandwa ze badutse nk'abazanye idini nshya. Muri kiriya gihe u Rwanda rwari rumaze imyaka isaga 10 rwarayogojwe n'Abashi n'Abanyoro. Nyuma y'urupfu rwa Ndahiro wa kabiri Cyamatare n'ibunda rya Ndoli Karagwe k'Abahinda. Akenshi rero amateka twereka ko mu byago na nyuma yabyo abaturage bagerageza guhungira mu iyobokamana no mu mihango y'imyemerere, aho baba bakeneye kwizezwa ibitangaza n'ejo heza. Urugero rwa vuba hano kuba mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda harabarurwaga amadini atagera ku 10, uyu munsi akaba ashobora kuba asaga 2000.
mu gihe mu mwaka w'ibihumbi 2012 mu Rwanda habarwaga amadini 180, muri Mutarama 2016 ni ukuvuga nyuma y'imyaka 3 gusa amadini yemewe yari amaze kwandikwa n'inzego zibishinzwe yageraga ku 1500. aha rero nagira ngo nkwereke ko Ryangombe atari we watangije iyobokamana mu Rwanda, ahubwo yazanye igisa n'idini nshya n'imyambarize mishya, agahita yubokwa ku buryo ibyari bihari imbere biganzwa bikibagirana, tukaba tudashobora kumenya uko byari biteye. Wibuke ko ibya Ryangombe nabyo byamaze imyaka hafi 400 bitangira kwibasirwa n'amadini ya kizungu kugeza bihinduye kirazira, ibishenzi n'ubupagani. Kubandwa n'umuhango nyobokamana uhuza abazima n'abakurambere bapfuye babifashijwemo n'Imandwa. Simon Bizimana mu gitabo cye yise Le langage des Imandwa au Rwanda, tugenekereje byavuga imvugo y'Imandwa mu Rwanda, avuga ko imyemerere n'imihango ijyanye no kubandwa inkura n'iyabitwa abacwezi bategetse ubunyoro kugeza asaga ikinyejana cya 15. Bamwe muri aba bacwezi barangajwe imbere na Ryangombe nibo Mandwa, niko Simon Bizimana byandika. Aba bacwezi ngo nibo baje kuzima ariko basigara bakora nk'abazimu kandi bakorera mu bazima, kandi mu mazina y'izo Mandwa habamo ay'abantu n'ay'inyamaswa. Ntabwo ariko ari buri muzima wese ukorerwamo n'Imandwa, habaga baziyeguriye cyangwa bazeguriwe, les initiés. Mu Rwanda Imandwa zizwi zageraga nko muri 50, ariko izamenyekanye cyane nk'uko byanditswe na Simon Bizimana nizi zikurikira, ubundi zigenda zitandukana bitewe n'uturere n'abanditsi. Simon Bizimana agaragaza ko ku isonga hari umwami wazo Ryangombe, hagakurikiraho bamwe mu bo mu muryango we, abagaragu be cyangwa inshuti ze. Ku ikubitiro haza abahungu be Binego na Ruhanga, abakobwa be Nyabirungu, Nyakiriro na Bukiranzuki, hakaza mwene Sekagoro n'umukwe we Mugasa, umugabo wa Nyabirungu. Hari kandi Serwakira, Umurengetwe na Gihazi, abagaragu be, Nkonjo na Muzana, abajabe, abapfumu be Kibungu na Mashira, n'inshuti ze Munyoro na Muhima. Hari kandi nka Yerumana, hakaba Ntare na Gisiga, nubwo isano ya Ryangombe n'ibi bisimba byombi itagaragazwa. Mu kubandwa Ryangombe, Binego, Nyabirungu, Nkonjo, Mugasa, Serwakira, Umurengetwe na Kibungu nizo za ngombwa, izindi zigenda zongerwamo bitewe n'uko abazihagarariye bazobereye mu kuzigana, nk'uko byari bimeze mu myemerere ya Kigereki, mythologie grecque, aho buri kintu bari baragitekerereje imana yacyo. No mu Mandwa byari uko, cyangwa se nuko aho zikiri. Buri Mandwa yabaga ifite ikihagarariye kandi ishinzwe mu mibereho y'abazemera: ubuhinzi, umuhigo, ubworozi, ibyishimo, kororoka, urukundo n'ibindi. Kubandwa ntibyagiraga cyangwa se ntibigira ingenga bihihoraho, byaterwaga n'ikibazo cyabaga gihari. Urugero nk'iyo habaga hari umuntu urwaye bagatinya ko yapfa, icyo gihe abo mu muryango babiyobowemo n'umupfumu wabo bahitaga bategura umuhango wo kubandwa kugira ngo basabire urwaye gukira. Nanone iyo habaga hari umuhigo umuntu yahize mu kubandwa, kuwegura byakorerwaga nanone mu muhango ukomeye wo kubandwa. Iyo nanone bakekaga ko utarabanzwe yafashwe n'Imandwa, bahitaga bategura umuhango wo kubandwa bakamubandisha bwa mbere, aribyo byitwaga kwaturwa. Nanone buri muntu yashoboraga kwiyambaza Imandwa ye, bigaterwa n'iyo ariyo kugira ngo amenye icyo ayisaba. Urugero, umuhinzi yambazaga Nkonjo mbere yo guhinga, umworozi akambaza Serwakira mbere yo kwahura amatungo, bityo bityo. Nubwo kubandwa byabaga bikorwa n'abantu bagaragara nk'abasanzwe, muri iyo mihango babaga bitwa Imandwa kandi bagahamagarwa mu mazina yazo, buri wese iyo ahagarariye. Ntibabaga bakiri abantu, babaga ari Imandwa, babaga bafite ububasha nk'ubwazo, nk'ubw'abazimu. Byose bigakorwa mu ibanga rikomeye. Inzigo ni ukuvuga abatarabandwa twagereranya n'abapagani ntibabe bahasunuka, kugira ngo ariko bizere ko ntawe uri bwumva amabanga yabo atayagenewe. Bakoreshaga uburyo bubiri: ubwa mbere ko ari ukwirukana abatemerewe kuhagera, ubwa kabiri ko ari ugukoresha ururimi rwumvwa nabo gusa. Reka tuvuge noneho ku rurimi rw'Imandwa cyangwa se imvugo yihariye y'Imandwa. Imandwa zadutse zikoresha ururimi rwitwa urukonjo. Iri jambo riva ku nshinga gukonja, si ugukonja by'imbeho, ahubwo ni ukugoreka. Ni uburyo bwo kugoreka imvugo isanzwe ku buryo n'uwajyaga yumva imubera inshoberamahanga. Uru rukonjo rwabaga rwubakiye ku magambo asanzwe yagoretswe cyangwa amatirano y'amanyamahanga. Imvugo y'Imandwa kandi yarangwaga no kuvuga ibishegu byerekeye ahanini ku myanya myibarukiro ndetse no ku myanya idufasha gusohora ibyo twariye n'ibyo twanyweye.
nanone kugoreka amagambo ntibyari uguhimba amagambo mashya, ahubwo bagorekaga inyuguti cyangwa bakayavuga ukundi hakabamo n'amanyamahanga. Wabyumva neza usomye kiriya gitabo Le langage des imandwa w'u Rwanda. Kubandwa ariko bivugwa ko byabaye idini ikomeye nyuma y'urupfu rwa Ryangombe. Ryangombe uyu tumugarutseho yamamaye nka Ryangombe ry'ababinga ba Nyundo. Nyina ni Nyiraryangombe, abahungu be nk'uko twabibonye n'Ibinego na Ruhanga, abakobwa be bakaba Nyabirungu, Nyakiriro na Bukiranzuki. Nubwo Ryangombe yavuzweho kugira abagore benshi no kubakunda cyane kugeza ubwo asingizwa kuba nk'uko ritarari inkumi, abagore be bazwi ni Nyirantakitamuheneka, Nyirakajumba na Nyagishya. Uyu Nyagishya kimenebere giheka umwana nta ngobyi ari byo guheka umwana imbebe, ahurizwaho na benshi ko ari we wabaye insiriri y'urupfu rwa Ryangombe. Umwanditsi Paul Gosio avuga ko mu bindi bitekerezo hari ahavugwa ko Ryangombe yagize undi muhungu witwaga Bujinja akaza kumwica amujije ko yagiye kuri mukase Nyirantakitamuheneka. Iri zina risobanura ko uyu mugore yaryamanaga n'ubonetse wese. Ryangombe ngo akimara kwihekura Bujinja yatangiye kugira ibyago bikomeye, amashyo yatsembwa na Muryamo, imyaka y'irarumba, ibigega biracyendera, asigara atunzwe no guhiga yabishobozwagamo na za mbwa ze z'intozo twabonye. Izo mbwa ze kandi nizo zabanje gutsembwa n'ingunge y'imbogo mbere y'uko yivuga na Ryangombe nk'uko tugiye kubibona. Atire nashumiza abakwesha badahamya maze mbona inzogera irirengo, shumiza nyina aramuza azamuhakanira mbona inzogera irirengo, shumuriza ruciye munsi ntamenye ikiruri imbere mbona inzogera irirengo. Ati ntigi zawe zashize Ryangombe we yemwe. Amateka agaragaza ko Ryangombe yaba yaraguye mu ishyamba rya Busaga riri mu murenge wa Nyabinoni mu karere ka Muhanga, ariko ubundi hari Nyabikenke. Mu bitekerezo byo mu Rwanda bavuga ko yishwe n'imbogo, ariko i Burundi ho bavuga ko yaba yarivuganywe n'impongo ya Karahabutaka. Impamvu hakekwa ririya shyamba rya Busaga riri mu bitwa bya Ndiza ni uko rihari kuva kera, kandi abanditsi banyuranye barimo Jean de Dieu Nsanzabera bakagaragaza ko yaguye mu muhigo wa Nyabikenke. Iyi mbogo nayo ivugwa kwinshi. Abanditsi bamwe nka Paul Gosio bavuga ko ari Nyagishya kimenebere waba yarihinduye imbogo kugira ngo ahorere se nta muco umucunyi, abandi bakavuga ko ari nta muco umucunyi wishwe na Binego waba yarihinduye imbogo kugira ngo yihimure kuri se wamwishe. Ibyo ari byo byose Ryangombe yaguye mu muhigo i Nyabikenke yishwe n'inyamaswa yiswe imbogo ubwo yamuteraga hejuru akaramirwa n'igiti cy'umuko, kugeza ubu cyiswe umurinzi, kikaba igiti gikomeye mu idini y'Imandwa. Iyo mbogo yaje kwicwa na Binego bya Nyirakajumba. Uyu Binego niwe wasimbuye se ku butware bw'Imandwa, idini yabo irakomeza. Sinasoza iki kiganiro ku mateka ya Ryangombe wazanye ibyo kubandwa mu Rwanda ntavuze ku isano iri hagati yo kubandwa n'amadini ya kizungu, cyane cyane aya gikirisitu. Umwanditsi n'umushakashatsi mu by'amateka Nsanzabera Jean de Dieu mu gitabo cye yise Imizi y'u Rwanda agaragaza ko kubandwa ko mu Rwanda rwo hambere ari kimwe no gusenga k'ubu. Kubandwa Imana bikomoka ku nshinga kubanda, ariho hava amazina nka Kabanda, Kayibanda, bisobanuye komatana cyangwa kuba hamwe n'Imana. Mu kubandwa baraturwa bagasubizwaho, nk'uko hari aho babatizwa bakanakomezwa. Iyo babandishaga umuntu ari byo kumwinjiza mu idini ya Ryangombe, yagiraga umubyara mu mandwa yabaga ari nk'umubyeyi we w'abatisimu, nk'uko bimeze mu madini amwe n'amwe ya gikirisitu. Uwabanzwe bamwitaga uruzingo ni nk'umukristo, naho utarabanzwe yitwaga inzigo ni nk'umupagani w'iki gihe. Uko imandwa zahuraga babagaga isekurume bakayotsa bafite n'umutsima witwa umunayo hamwe n'amarwa y'isugi yabaga adasembuye, bakarya kandi bakanywa. Ibyo bikaba bisa n'ibyo abakirisitu bakora by'ifunguro ryera, uretse ko batarya inyama, kuko muri iki gihe mu ifunguro ryera hakoreshwa divayi n'imigati ikozwe mu ifarini. Gusa wibuke ko hari abasobanura ko uwo mugati ari umubiri w'umuntu. Abagaragu b'Imandwa twabagereranya nk'abakozi b'Imana b'iki gihe. Kubandwa byakorwaga rimwe ukaba winjiye mu idini, guterekera byahoraga bikorwa nk'uko abemera Imana bahora babigira. Kubandwa byakorwaga rimwe ukaba winjiye mu idini, guterekera byahoraga bikorwa nk'uko abemera Imana bahora bagira amateraniro yo gusenga. Guterekera ko ari ukwiyambaza abakurambere b'ibihangange babayeho ngo babavuganire ku Mana, kuko bemeraga ko nta gihangange cyangwa imfura zipfa, ahubwo bagiraga ahantu bajya nk'ibihangange byagiriye umuryango akamaro. Batekerezaga ko bajya mu birunga kuko hahoraga haka umuriro cyangwa ahandi hihariye.
ibyo rero bikagereranywa n'abanyamadini bagira igihe cyo kwiyambaza abatagatifu kuko nabo ni abantu bapfuye ariko bafite urugero ruhanitse rwo kwemera Imana no kuyikorera. Guterekera byakorwaga kenshi nk'uko amadini asaba abayoboke bayo gusenga iteka. Uwaterekeraga yaragizaga abakurambere biri mu rugo rwe byose nk'amatungo, umugore, abana n'ibindi byose atunze, kimwe n'abasenga biragiza Imana badasize ibyo batunze n'iby'Imana yabahaye byose. Abanyarwanda cyangwa abakurambere bacu bahaga agaciro ndetse abandi baracyaha agaciro ibyavuzwe n'abapfumu n'abahanuzi. Kuraguza kwabo kujya kureba umupfumu ukamugezaho gahunda zose uteganya nawe akakurebera uko bizagenda neza. Ni ibikorwa byakorwaga n'Abanyarwanda mbere yo kugira icyo bakora cyose ngo barebe niba bazagira intsinzi. Ntabwo byarubujije nk'uko bamwe babitekereza, kwari ukwiyitaho ngo bamenye uko bahagaze. Abapfumu baraguzwagaho babaga bazwi, uwabyitiriraga yarahanwaga bikomeye ndetse bikagera no ku gihano cy'urupfu. No muri Bibiliya y'Abakristo bemera usangamo abahanuzi b'ukuri nka Samweli, Yeremiya, Natani, Elisa n'abandi. Ibi rero ni nk'uko mu Rwanda habayeho abapfumu cyangwa abahanuzi bavuzwe nka Nyirabiyoro, Magayane n'abandi. Iyo umupfumu yasangaga harimo ikibazo yakubwiraga icyo ukora cyangwa se akakubuza gukora ikintu. Mu nsengero nyinshi usanga abakristo bashidukira kwegera abo bazi ko bahanura cyangwa berekwa ngo bababwire uko babibona. Kubw'umwanditsi w'igitabo Imizi y'u Rwanda, abapfumu bo mu Rwanda rwo hambere bari abahanuzi b'icyo gihe. Gusa nubwo abanditsi benshi basanga idini yo kubandwa ifite byinshi ihuriyeho n'iy'Ubukristo, ntawe ugaragaza aho byahuriye. Bivuze ko amarembo y'ubushakashatsi agifunguye, kandi iyo dushaka tuba twarakomeye ku idini yacu. Siko byagenze ariko kuko Kiliziya yakuye kirazira. Umukozi w'igikondo yaramumpege, umutezi w'inkabo yaramumpege, n'uburugi y'imbuga yaramumpege, umukozi w'igikondo yaramumpege, umuraguzi w'umutigaho yaramumpege, n'amarasaki yaramumpaye, uramumpaye mwana wa mama, unsindira izuba n'izihi, databuja n'ingendo nziza kumbe mugabo we. Ni nawe nshoreje ikiganiro Ibihe n'amateka cy'uyu munsi. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro. Tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha. Ohereza email kuri ibihenamatek@gmail.com cyangwa wohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni 07884141 cyangwa 0728414044. Kuri Facebook urandika Radio Huguka 105.9 FM. Mukomeze kugira icyumweru cyiza, naho utaha mwari kumwe na Jean Pierre Ndekezi. Ibihe Red Blue JD. cyane cyane ubushi muri Kivu. Iyo dini ikaba yitwa kubandwa. Ryangombe yaba yaragaragaye mu Rwanda ku ngoma y'umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli ahasaga mu mwaka w'1510. Bakavuga ko Ruganzu Ndoli ari we wamuzanye mu Rwanda kugira ngo atangire yigisha ubupfumu bwe nk'uko yabikoraga mu gihugu cye. Ibi bituma hari abanyamateka bamwe bakeka ko Ryangombe yaba yaraturutse ahubwo ikaragwe mu Bahinda aho Ruganzu Ndoli yakuriye. Amateka amwe y'Abanyarwanda n'Abanyankore yerekana Ryangombe nk'umwami w'umucwezi. Abacwezi bakaba barahozeho mu bwami bwa kera bwizwe n'isi, bivuze kurigita. Bivugwa nk'umugani ariko bigenekereza ku byabayeho, uretse ko harimo no gukabya. Ryangombe yamenyekanye cyane kubw'idini rimwitirirwa rishingiye ku kubandwa. Iyi myemerere ikaba itari y'Abanyarwanda gusa nk'uko batasomye ibitabo byinshi cyangwa ngo bumve ikiganiro nk'iki bashobora kubyibeshya. Idini ya Ryangombe mu nyemerere mbyita idini yabarizwaga mu gice kinini cyane cya Afurika yo hagati ishyira uburasirazuba, harimo Bunyoro na Toro muri Uganda, hakabamo u Rwanda uko rwakabaye ariko cyane cyane igice gishyira Uburera, hakabamo Burundi, Ubuha muri Tanzania,
Ubunyamwezi n'igice kinini cy'uburasirazuba bwa Kongo bwa Kitara mu Buganda bwo hagati bushyira amajyepfo bikekwa ko yaba yarameneshejwe n'ibitero by'Abahinda, akaba rero yaba yarafashe inzira y'ubuhunzi aherekejwe n'abagaragu be n'ingabo agenda arwana kugeza ageze no mu Rwanda. Aha rero ngo yagerageje kongera gushinga ubwami bwe apfata bigezeho aguye mu muhigo yivuganywe n'imbogo kuko byakwirakwijwe n'ibitekerezo bya rubanda. Ibitekerezo kuri Ryangombe bimugaragaza nk'umuntu udasanzwe, hamwe nk'Imana, ahandi nk'umuhuza w'Imana n'abantu n'indi myemerere nk'iyo. Umwanditsi Paul Gosio mu nyandiko ye yise Le culte de Ryangombe Kiranga avuga ko mu Rwanda ibitekerezo bivuga Ryangombe ku Red Blue JD. mu kumushakisha mu buryo bw'ibihe n'ahantu recherche spatio-temporelle, ikirari cy'aya mateka gishakirwa mu bitwa by'imisozi miremire ya Afurika yo hagati ishyira uburasirazuba izengurutswe n'ibiyaga bitanu binini bya Afurika. Ikiyaga cya Rwicanzige, Mvutanzige kizwi nka Lac Albert kigeze no kwitwa Mobutu aho ni mu majyaruguru, ibiyaga bya Edouard Lutanzige na Kivu iburengerazuba, Victoria mu burasirazuba na Tanganyika mu majyepfo. Aka gace kari kiganjemo ubwami butandukanye bw'aborozi n'abahinzi mbere y'uko abakoloni baza bakabihindura akaduruvayo. Aka gace maze kuvuga niko kabarizwamo ibihugu n'abaturage baranzwe igihe kinini n'iyobokamana cyangwa se imyemerere ishingiye kuri Ryangombe. Ibi bihugu nubwo muri icyo gihe mu rwego rw'ingano, imiyoborere n'imipaka bitari biteye nk'uko bimeze ubu, ni u Rwanda, Tanzania, Uganda na Kongo Kinshasa, igice cyayo gikikije inkengero za Kivu. Mu Bunyoro na Nkore muri Uganda hari ingoma ifite amateka akomeye, ubwami bwa Kitara n'abaturage bitwaga Abacwezi baje kuzima burundu mu bintu bitasobanutse, aho byavuzwe ko baba bara